Baby, vuba nkwereke hata. Reba, reba tuno dufoto, urabona atari twiza? Nawe mbwira cyane, twiza. Ahubwo ikintu nakubwira. Nguti. Itonda ariko. Nguti, njye ni njyewe ngomba guhitamo amafoto. Itonda ariko. Njye ni njyewe Rata, ugomba baby, fata guhitamo. kamera rata, nkwereke uburyo bona kamera, sibyo? Rata, reba, ufata umuntu guca, sibyo? Nturi kurebamo, ariko ijisho rishira hano aha gutyo. Nushaka kino ca bufi ucange. Nguti, kuba inshuti mwa. Eh? None se nguti, nibyo bigiye? Nibyo ngiyemo nyine, kuko watumye mba connect mu bintu bitari Oya, ngombwa. ntago Ubundi nabyemera. kukwereka ibi. Njye ntabwo nabyemera, nguti. None ushaka iki? Nimba ari ubwo bushuti bwanjye nawe, njye ntabwo nabyemera. Aya, Njye baby, ntabwo rata, uri nabyemera. kumureba neza. Njye ntabwo nabyemera. Noneho Njye dore ntabwo indi poster nabyemera. ngiye kukwereka noneho, mwana. Njye ntabwo nabyemera. Kanza nkwereka indi poster, ariko watuje nkakwereka. Aha, komeza uhagarare gutyo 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 neza. Mbo ifoto ya mbere igiye, man, wa mukobwa we, nawe uri kungora buriya. Amafaranga urampurira kugira ngo nyarire ubuntu. Kanze nkwereka uburyo uri buhagarare neza, ariko nyine shamaye nawe ngo ni mumere gutyo, mbese ntarebe. Sha, nawe uri kutugora. Oya, uretse nkwereka uburyo, man, ugomba kuba. Man, none se ugira ngo ni ifoto Nyine uretse gutya, nkwereke. man? None se wowe ushaka ngo wigere ku ruhande nkwereke? Umva baby. Oya, ariko. Ariko si uyu mugabo, itonde nkwereke Oya, position. yinyereke nyine njyewe utamukoze. Nyine kumwereka, kukwereka position ntawe ukozeho. Aya, sha. Ibyo ntacyo byatanga. Oya, ntabwo mbishaka. Nese baby, uyu musheri wawe ari kugira ngo bigende bite? Reka nyikwereke nyine, dore uburyo. Oya. Man, tuza nyine, wishyiramo uwo mupaka, reka bibe connect nkuko nawe biraba connect. Umva se man, reka nkubwire, umukobwa wawe ni uwawe, ntabwo ari uwanjye. Ahubwo tuza, cisha make, nkwereke uburyo position zifatwamo, sibyo? Aho tuza rero, dore uramufata gutya, nawe araza ahita itonde. Aya se, mbese nta kuntu wamwereka pose utamukoze? Kukwereka, ariko dore nawe arakureba gutya. Ariko se baby, nawe bikore man, waretse ariko. Wagiye ureka, uwo ni chéri wanjye, wowe binyereke turi kumwe. Eh. Uvuyeho binyereke. Dore uburyo ugiye mufate gutya gutya, nawe nagufate gutya, ariko nimwegerane, nimwegerane. Ambo aka kaguru nabe nka gutya gutyo gutyo gutyo. Ambo museke mariko, nese ko mwigonze? Sha, namwe muraba gusetsa. Amafaranga yanyu mushaka ngo nyarire ubuntu pe. Sha man, bufiya nawe sinzi ibiba nese imana ikurwenereza nk'intuza nka mugondo, ubwo niko. None se siko unyeretse mwa? Man, njye nakubwiye baby, ntamwegera neza gutya gutya, urumva? Niba ngombwa n'aka kaguru kamanike. Njye buriya sinzi ibintu byanyu. Ehe, mufate asimana aka kabuno wakagonze neza, eh. Man, gute uri kumbabaza? None se Ntabwo ari ukukubabaza. njye niba naje kwifotoza njyewe nk'uko Genda ufate abandi- kamera hariya, nkwereke uburyo urabikora. Fata kamu. Ngaho ugenda ufata. Ugenda nkwereke. Okay, wanze gufata kamera muri make. Ngaho tuza nkwereke position urakora. Ibyo ndakora ubikore. Kuko aya mafaranga mugiye kumpa mwayakobokeye, mwayavunikiye. Nako sinzi niyo mwayakuye. Dore baby uburyo agiye kumera. Iyi ni position. Dore gutya. Nyine. Ariko se man, waretse nkamwereka. Eh? Birinduka. Birinduka gutya. Agiye kumfataho gutya. Urumva? Oya, Nanjye wimufataho nyine. Ntuzi. Wowe nyine Ngo reka uramufataho mfate gutya. hano. Ngo reka man, uzi ko ugiye gutuma mugondo yanjye ihaguruka kubera guhora uri kuntesha umutwe ngo ndi gufata ku mugore wawe. Se chéri, ibi bintu rata byari byo. Ngo reba ukuntu utumye. Ngutiya, ngutiya. Reba ukuntu utumye. Ngutiya, ngutiya, njye nari mwizeye none arantengushye. Ntabwo uri ukugutenguha. Ifotoza uko uri kubyumva. Reka twifotoze uriya. Oya, Wowe kandi genda. dore Wowe dore genda. Baby, dore. Nganyereka pose ngiye Urumva? gufata. Batareba, ni ukuvuga ngo mbafotoye uko ubyumva, mushobora kwifotoza nabi, kandi amafoto mafotoye mushobora kwereka abandi bantu. Mwegerana nyine. Ntabwo Mwegerana. ariko tonde ngusobanure amafoto rata baby, naba mbafotoye byatuma abandi bantu bambonamo iki? None Byatuma se batambonamo Oya. umukameramani Oya. mwiza. Oya, nanone ibyo ntabwo ari byo. Ngagenda dufotore, nayibonye. Nose wowe Genda kandi dufotore. rero namwe muragora. Wowe chéri wanjye. Nose kuri kumupfuka amaso. None Basimira neza kwanza, urabizi man, sinzi ibintu byanyu pe. Ah, twereke ifoto twicaye, noneho ngiyi ihagaze yatunaniye. Mushaka ko mbafotora mwicaye? Sha man, namwe sha muragorana. Amafaranga yacu uri kugomba kuyarya wayavunitse. Nk'aka kazi rero, itonde, itonde nkwereke. Ariko icare hano. Dore rero mugiye kwifotoza gutya, urumva? Gutya niko mugiye kwifotoza. Ibyo nkubwiye uri kubibona? Nabibonye. Okay, ngo baby nahaguruka. Gusa Ufite wifata aho ngaho. umugore mwiza. Oya. Ufite umugore mwiza pe. Ngutiya ibyo bintu. Mwese man, waretse uko nakoretse, ntabwo ubizi. Oya, ndabyanze. Umva rero baby. Ah, baby, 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 baby nuwawe, nuwawe baby, uvuga baby. Mbese. Iyi studio tugomba no kuyivamo shira. Oya mwana, mwivamo. Ngaho wongere kuvuga baby. Aha, mwa, aha. Ese ibi umva. Ese baby. Twabuze kuvuga imbere. Uretse rata muvuge baby, va nkwereke, reka rata, reba, reba tuno dufoto, urabona atari twiza? Nawe mbwira cyane twiza. Ahubwo ngiye kukubwira. Nguti. Itonda ariko. Nguti njye ni njye ngomba guhitamo amafoto. Itonda ariko. Njye ni njye Rata, ngomba baby, fata guhitamo. kamera rata, nkwereke uburyo bana kamera, sibyo? Rata reba, ufata umuntu uguca, sibyo? Nturi kurebamo, ariko ijisho rishira hano, aha gutyo. Nushaka kino ca bufi ucange. Nguti kuba inshuti mwa. Eh? None se nguti nibyo bigiye? Nibyo ngiyemo nyine, kuko watumye mba connect mu bintu bitari Oya, ngombwa. ntabwo Ubundi nabyemera. kukwereka ibi. Njye ntabwo nabyemera nguti. None ushaka iki? Nimba ari ubwo bushuti bwanjye nawe, njye ntabwo nabyemera. Aya, Njye baby, ntabwo rata, suri nabyemera. kumureba neza. Njye ntabwo nabyemera. Noneho Njye dore ntabwo indi poster nabyemera. ngiye kukwereka noneho mwana. Njye ntabwo nabyemera. Kandi nkwereka indi poster, ariko watuje nkakwereka nawe rero ibintu byawe. Baby, urumva ngiye kwicara gutya, nawe naze hano. Oya, bikora ukuntu araza ariho. Ariho bagiye kuza, nyicare hano gutya. Nuko. Nyine nkwereke poster. Oya, buryo kandi nabyo ntabwo ari ibintu by'ibisigo. Nese wowe ugiye kuza unyicareho gutya, ibyo ndi kukwereka ntabwo ubizi. Aya, nguti oya. Turarangiza aya ngaya, ntabwo tubyemera. Ariko se ubundi Wabyanze. itonde, bishobora kuba biri gutuma uburyo position ukuntu muri kuzifata n'imyambarire yambaye, hari igihe ahubwo reka nze nkubwire, ugiye hariya ku ruhande mwereke position, ndagira ndamwereka, sibyo? Aya man, njyewe ntabwo mbyemera. Ntese kubera iki? Njye ntabwo Baby rata. mbyemera. Sibyo, niturata. Kandi Wowe umukobwa ko yanyikundiye, akaba ashaka ko mbakamera amafoto meza, ukaba uri kubyanga vipi? Je hariya ku ruhande mwerekeye, wenda uraza yabimedise neza, kandi nawe nabimedita birakunda. Nawe ngaho genda hariya rero neza, ushaka icyo. Nguti njyewe chéri wanjye ndamucyura, chéri wanjye. Nyine byose Chéri, nakubwiye ko utwigishe. yaramucura. Ahubwo reka mwereke position, reka namwe amafaranga yanyu Ngaho ntayabariye. yitwereke, ngaho yitwereke. Uje hariya ku ruhande rero, ugenda kure, umva rakabiri, sibyo? Kino gihungu ubundi wacanze tukikundanira, kaja ngufotora n'amafoto y'ubuntu, nibyo rero. None se nguti ni ibyo ngibyo uri kumwereka? Kandi ndi kubimwereka neza, umva se, ndi kubimwereka neza rata, sibyo rata? Ariko ndeba nyine, ndeba ntawe feeling neza pe, sibyo? Njyewe ukigera hano nahise kwikundira, sibyo? Ngaho impapuro rero. Nabyanze none ngaha pose nayibonye va. Ko ufite icana ciza gifite amanyashi ameze neza. Vaho. Ngaho noneho nimuhaje noneho. Kandi ashaka amafoto. Eh? Ashaka amafoto. Nyine arayashaka ese siyo mushaka ngo mbahe? Se nkwereke, ufite icana kizima sha. Niwe se wafotoye, ibyo birakureba. Kandi si aka gahungu. Man, kamera yarapfuye. Uyu ntari ugufate. Ureba nusanga ko nasekaga aho se ijisho ryapfuye. Nyine impamvu gupfa niyo position yo nzima nabonye, kandi uri kubona ko uyu mukobwa gusumbya n'ubwiza. Ibyo byari ngombwa. Ari ngombwa nyine ko siko. Nguti wajya. Ese uyu muntu kandi kubereka ibintu bizima. Nguti wapi, ibyo ntabwo byaba ari sawa. Umva rero, njyewe ubufiye ndabirambiye bino bintu byawe. Sohoka, umukobwa asigare Nonaha se? kwifotoza nonaha, nsohokera muri studio nonaha. None se nguti umva mubwire. Nyine None se, wimbwira ibindi bintu. Nyine ngaho dufotore basi. Nta kintu nkeneye kumva. Dufotore. Sohoka wowe baby, wamuretse ubundi. Sohoka, ibindi bintu. Birangire man, sohoka, sohoka. Mu kanya ndamukuzanira ameze neza. Wasohotse ariko? Byanze. Noneho byange si ko namukunze. Hari ikindi wanze ko mbafata position nzima, urumva? Gute? Ndagiye. Ata baby. Ndagiye, ariko iyi studio yanyu ndayitwika. Oya, ariko Ndayitwika njye, reka. Ubwo se Njye baby njye ndayitwika. Urayitwika? Sawa, Urayitwikisha iki? ndayitwika. Ata baby rero, rata nagukunze. Sinzi impamvu ukundana na biriya bintu by'ibidage. Mbese wo ntabwo wankunze, ntacyo ntwaye. Aha rero nimba ntacyo ntwaye, binyereke. Nshaka kubomora nyine, nshaka kubomora. Nje ndagufotoza amafoto ameze neza. Iyo nshaka kubomora nyine tu, ubundi kuri kutari kubifeelinga neza. Urarasha maze mbwa zikabona abagore bazima, twebwe abagabo turi aho.